Meze gute bantu banje, turacyari kuri kabera series. So guys zero, muri ino minsi twe tumaze iminsi tubahereza indirimbo zira update mu Rwanda ndetse no hanze ya zimura twika kandi nshyashya, nizere ko zabaryoheye. Mujye kuri platform y'umuntu bita kabera series, izino ndirimbo muzirewe zirimo zirarya show bya dadi. Noneho umunsi ugeze mu kintu bita cinema. Uyu munsi tuye n'umuntu bita Nitegeka Garasiyani, niyo mazina hawe n'ababyeyi be, ariko yamenyekanye ku mazina nka Seburi Koko ndetse na Papa Sava. Guys muramuzi bya dadi. Noneho umunsi turagarukanye mu gatwiko nanjye nemeye byari bita Nitegeka Garasiyani, ari ku gitutu cy'abafana be cyangwa n'abakunzi be cyangwa n'abanyarwanda baramubwira ati se Garatiyani uzashaka ryari ko dukeneye umwuzukura. guys ni benshi bategereje kuzumva Papa Sava yakoze ubukwe bya dadi. Papa Sava amaze gutaha ubukwe bw'abantu benshi cyane b'abastari bazenye kandi banakinana muri filime yiwe ya Papa Sava. Aheruka gutaha ubukwe bw'umukobwa bita Fofo yakoze mu minsi iri imbere itambutse. Guys bwaratwitse bya dadi, ariko abantu birirwa banikira Papa Sava se wowe uzatwereka umwuzukuru ryari? Guys mureke kumushyira igitutu kuko arabizi neza Papa Sava arimo adukubita utuntu twiza, ibyo ngibyo kuvuga ngo ashaka reka mu bikome mubishyire ku ruhande. Guys umunsi azumva bishaka azabikora. Noneho mureke dukomeze dukurikirane ino filime yiwe yitwa Papa Sava ndetse na Seburi Koko, ibyo bindi mubivemo, ariko numva akeneye umukunzi azabikora. Guys njyewe ndi mu bantu ba mbere b'abafanizi ba Papa Sava, namwe namushaka kumukurikirana mujye kuri platform ziwe, ni Papa Sava official kuri YouTube, umuremere kuri ino filime yiwe irimo iratwika bya dadi, cyangwa mujye kuri Zacu TV niho ari kunyura filime bita Seburi Koko. Guys ngiye mba nemeye bya dadi, mwakoze kureba ino video kuri kabera series. Ikintu cyose kiri trend mu Rwanda cyakinye kuri kabera series, like comment and share. So guys rero ikintu tibagirwa, remember to subscribe kandi sabu turemere buri kantu kose kari update mu Rwanda, amakuru agezweho azajya anyura kuri kabera series. Lyrics challenge za mbere ni kuri kabera series. So guys rero mukomeze gusharinga, turi kumwe. Ciao.